Yes, ashimwe nshuti za resiterapete Imana ni guha umugisha cyane cyane we wahisemo gusenga ubudasiba Imana nayo nikomeze igusige ubudasiba nikomeze ikwambike ubudasiba nikomeze kurwanirire ubudasiba nikomeze kwiteho ubudasiba buri munsi imigisha y'Imana ijye ikujyaho turacyari kwikuraho abantu bari toxique ku buzima bwacu abantu bari toxique n'abantu badutera stress n'abantu batuma tujya mu makimbirane n'abantu badutera imibabaro n'abantu batuma twitakariza icyizere n'abantu batuma umutima wawe ubyimba ukaba warwara depression ukaba warwara hypertension ukaba warwara umutwe udakira ukaba wakwiyanga wakwisuzugura ukaba wakwikura mu bande kubera ko abantu wahuye nabo bakweretse ko ntacyo uri cyo bagukoreye ibintu bituma utekereza kuri ibindi bimaze kukubwira haruguru nayo mpamvu igihe cyose uhuye n'umuntu ugomba kubanza gutekereza cyese uyu muntu anzaniye iki mu buzima ugomba kumenya uwo muntu ese umuntu yinjiriye mu buzima azanye iki ese uyu muntu aramfasha kugera ku ndoto zanjye cyangwa uyu muntu aje kunyobya uyu muntu saje kumfasha ukuboko cyangwa aze kukujugunya kuko hari aho duhurira nabo mu nzira bakadukereza bakatubyiga bakatutangira kuko ntago bashaka ko tugera aho Imana yatugeneye ko tugera naye mpamvu iyo uhuye n'umuntu ugomba kumenya ikintu akuzaniye mu buzima wasanga atari cyiza ukamubwira uti hoya ntago ari wowe nasengeye si wowe nasabye ntago ari wowe nshaka ntabwo ari wowe nkwiriye ugatambuka ugakomeza kugeza igihe uzagerera ahantu hari abantu beza bameze nkawe kugira ngo ubure n'abantu beza nuko nawe ugomba kuba mwiza niyo mpamvu nkubwiye ngo bameze nkawe ako ngako ugatindeho turi kwikuraho rero abo bantu babi mbere twari twikuyeho abantu batanu muri iki kino gice cya kabiri nabwo turikuraho abandi batanu umuntu wa mbere tugiye guheraho ni umuntu wikunda cyane uyu muntu yumva ibyiza byose byo ku isi ari we bireba yumva rwose uhora umukeneye ariko we nta gukeneye uhora umwitaho nyine umushake arashaka umushaka w'igihe cyose kuko yumva ko mu by'ukuri afitiye ibyiza ukeneye ariko we ntazigera gushaka rwose uzamusura kuko wumva umushaka uzamwandikira kuko umushaka uzamuhamagara kuko umushaka yumva akenewe cyane ariko we yumva adakeneye abandi nubura n'umuntu ukwereka ko umukeneye cyane agakora ko nta kintu na kimwe yagukeneraho uwo muntu ntabwo ari Imana izanye uwo muntu aje gutuma witakariza icyizere mukure mu buzima bwawe undi muntu wa kabiri turi bwikureho ni umuntu wishimira ibintu bibi byabaye ku bandi uyu muntu uzamubwirwa n'uko buri gihe iyo muhuye avuga inkuru mbi ku bandi avuga ibintu bibi byabaye yishimira kumva ko hari ahantu habaye ikintu kibi kuko watekereza ko iyo abandi bavuzwe nabi we bimuhereza kumva ko ari mwiza kuba abandi basa nabi we aba yumva ko bitumye we asa neza abashaka kwambara umwambaro w'uko wo kwigereranya n'abandi kwa ubwo runaka ameze kuriya bakaba bamuvuze nabi akaba baye mubi cyane biriya bivuze ko noneho njyewe bantekerejeho ibyiza uyu muntu ni mubi cyane wishimira ibibi byabaye ku bandi n'umubona uzamubwire ngo genda satani mva imbere mu izina rya Yesu nitambukire umuntu wa gatatu ni umuntu udashaka gushyigikira indoto zawe buri muntu wese agira indoto agira ikintu yumva akunze mu buzima agira ikintu yumva yakora akanezerwa akaryoherwa n'icyo kintu hari igihe rero ushobora guhura n'uwo muntu
uri gukora ikintu wumva ushaka akaguca intege. Urugero wenda ukunda kuririmba, wahisemo kujya mu muziki, uhuye n'umuntu akubwiye ko ibyo bintu wagiyemo ari iby'abantu b'imburamukoro, wakagombye kujya muri bizinesi ukurira indege ukajya Dubai, akakwereka ko uri umuntu ufite amaboko yo gukora, wakagombye gukora ibintu bihambaye bikomeye bindi kurusha uko kwirirwa wirirwa mu muziki. Uyu muntu mu by'ukuri ushobora kugira ngo ari kuguha inama nziza, ariko umuntu ukubangamiye ku ndoto zawe, uyu muntu uzamugendere kure, kuko indoto z'umuntu nizo zonyine zimudefinisa, nizo zonyine zimuha izina, nizo zonyine zimuha distinction hagati ye n'abandi. Indoto zawe uzazikomereho. Uyu muntu reka tumugereranye n'uyu wa kane ngiye kubabwira, nawe ugomba kwikuraho, ni umuntu uhora akwereka intege nke zawe, ahora aguca intege akwereka aho watsindiwe. Buri muntu wese agira ibihe byo gutsindwa, nta muntu uhora utsinda bene data, buri wese agira faiblesse, ariko ukeneye umuntu ukubwira mu buzima ngo komera, ngo kuraje, nubwo watsinzwe hariya ariko uzatsinda, urashoboye. Ariko uyu muntu we ahora akwereka ko uri incapable, kubera ko kino kintu cyakunaniye nta kintu ushoboye. Niyo abona ugiye gukora ikintu gihambaye mu buzima, ahita akwereka bimwe watsinzwe, kugira ngo utangire kubitekereza uti ese bimwe ko byananiye, ibi byo ndabishobora, kugira ngo wabandone, kugira ngo uhore utigiriye icyizere. Umuntu ukwibutsa amateka yawe wanyuzemo kera, twese tugira amateka, ariko uyu muntu uhora akuzanira ahahise hawe watsindiwe, mukubi tutababarira, bwira Imana ngo munkureho. Satani niwe uhora wibutsa abantu ibyaha byabo, mubwire ngo subira kwa Satani mwene wanyu, ngende umwana w'Imana, wikomereze urugendo. Umuntu wa gatanu turi bwikureho ni umuntu ufite munyangire. Umuntu ufite munyangire ni urgence. Nubona umuntu muhuye agatangira kukubwira abantu bafitanye ibibazo, kandi abo bantu bafitanye ibibazo akakumvisha ko utagomba kubana nabo, akakumvisha ko ugomba kwanga abantu yanga, umuntu umugendere kure, kubera ko ntabwo uri victime y'amakosa y'umuntu, ntabwo waje kwishyura dega umuntu yakoze mutari kumwe. Umuntu niba yarakoze amakosa wiza kubimwishyurira, wiza gukereye urwango hejuru y'amakosa umuntu yakoze utaramumenya. Munyangire ni mbi cyane, mubwire ngo Satani niwe ugira urwango, njye mutima wanjye nta rwango ugira, ndekura nigendere mu izina rya Yesu. Fatanya nanjye gusenga rero wikuraho aba bantu, ubakure ku buzima bwawe, kugira ngo Imana ikuzanire abeza mu izina rya Yesu. Data wa twese mwiza, wowe waremye umuntu ukamurema asa nawe, ukamurema mu rukundo, ukamurema mu bumana, ukamurema mu mbabazi, ukamurema mu bugwaneza. Haleluya, uhabwe icyubahiro kuko niko waremye umuntu. Hari abantu wagenye bagomba kugendana natwe muri ubu buzima, hari abantu wagenye bagomba kubana natwe muri ubu buzima, hari abagomba kudufasha muri ubu buzima, hari abo tugomba gukuraho imigisha muri ubu buzima. Abo bantu Kristo mwiza turabakeneye kandi umpuze nabo. Ariko hari abandi Satani yampuje nabo, mu izina rya Yesu b'intumwa za Satani ku buzima bwanjye, abo bantu aka kanya nitandukanyije nabo. Umugozi wampuzaga n'abo bantu ndawuciye mu izina rya Yesu. Nitandukanyije n'umuntu wese wikunda, umuntu wese wiyemera, umuntu wese wumva ko namukenera watankeneye, mu izina rya Yesu Nazareti nsanze uwo muntu atarazanywe nawe, nsanze uwo muntu atari mu bushake bwawe, mu izina rya Yesu nitandukanyije nawe. Wa muntu we ndaguhakanye mu izina rya Kristo Yesu w'i Nazareti. Umuntu wese
wishimira ibibi byabaye ku bandi, unezezwa n'uko abantu bababaye, unezezwa n'uko abantu bapfushije, unezezwa n'uko abantu bakoze ibyaha, unezezwa n'uko abantu bandagaye kubera ibicumuro byabo. Mu izina rya Yesu wa muntu we, ndakwihakanya naho mpuriye nawe, wakanwa akavuga ibibi ku bandi, mu izina rya Yesu ndagufunze. Ntago amatwi yanjye yumva ibi byabaye ku bandi, ntago amatwi yanjye ashungerera, ntago amaso yanjye ashungerera. Mu izina rya Yesu w'i Nazareti ndekura, wa muntu w'akanwa kari toxique we, nkwiciyeho, ndaguhakanye, mvaho. Mu izina rya Yesu w'i Nazareti, umwami wanjye afite abantu yangeneye bagomba kuzana inkuru nziza mu buzima bwanjye. Abambwira inkuru mbi, mu izina rya Yesu bagende. Umuntu udashaka gushyigikira indoto zanjye, umuntu udashaka kuntera imbere, umuntu udashaka kunkora ikimara yamamagariye gukora, umuntu udashaka ko umuntu wanjye w'imbere akora, umuntu udashaka ko impano zanjye zikora, umuntu udashaka kubona ni exprime uko mbishaka, umuntu udashaka kubona nshimishijwe no gukora ikimara yantumye gukora hano ku isi. Wa muntu we ndekura, mu izina rya Yesu ndekura, kati ka kina na Yesu ndekura. Ikiziriko cyampuzaga nawe nigicike, aho nahuriraga naho sinzongera kuwahurira, ikirere cyaduhunzaga n'ikizongere kuduhuza. Mu izina rya Yesu, niwe wazaga kunsura, ntuzanagaruke. Mu izina rya Yesu w'i Nazareti, ndagukunda kuko waremwe n'Imana, ariko kuko wanze kwambara ishusho y'ubumana, nkwikuyeho. Mu izina rya Yesu, uwagutumye Satani, mu izina rya Yesu mujyane. We na Satani ndabasohoye, niwe warazanywe n'umurozi ndabasohoye. Mu izina rya Yesu w'i Nazareti, nawe wa muntu mubi we ufite munyangire, mu izina rya Yesu wa munyangire, ufite urwango mu buzima bwawe. Umutima wanjye ntago bawubira mu rwango, umubiri wanjye ntago ujya mu rwango, intekerezo zanjye ntago zijya mu rwango. Njye naremwe mu bukundo, njye mfite ishusho y'ubumana, mfite gukunda abantu bose, nta n'umwe shubije inyuma, wowe untegeka kwanga abandi. Mu izina rya Yesu w'i Nazareti ndaguhakanye, amaraso ya Kristo nakunkureho rwose, presence ya Kristo mu buzima bwanjye ni kunkuraho aka kanya, kuko njye ntago nangana, kuko njye ntago ndi amateka yawe, ntago nje kwishyura ibyaha wakoze. Mu izina rya Yesu w'i Nazareti ndekura, aka kanya ruzajya umpona, ujye umpungira kure, nawe uhora unyereka intege nke zanjye, ugahora unshinege, ugahora umbwira ko ntacyo nshoboye, ugahora umbwira ko kera natsinzwe, ugahora umbwira ngo amateka yanjye yabaye mabi. Wa muntu mubi we, unera stresse, unera depression, unera ansiete, unera hypertension, utuma mpangayika, utuma igihe cyose ntekereza ko natsinzwe. Mu izina rya Yesu ndekura, ayo ni amajwi ya Satani. Satani unyurura mu bantu kugira ngo banyongorere ibibi, kugira ngo bambwire ibibi. Nanjye ncika intege, ne kubona ishusho y'Imana mu bantu, ne kubona ubwiza bw'Imana mu bantu, ne kunezererwa abantu Imana yaremye. Mu izina rya Yesu Satani ndagufunze umunwa, ndakwirukanye. Mu izina rya Yesu ndakunyanyagije mu maraso ya Yesu w'i Nazareti. Amaso yose yazaga kundeba, anzaniye inkuru mbi ndayafunze. Amaguru yazaga kundeba, anzaniye ibicantege ndayaboshye. Amaso yandebuzwaga, aje kumbwira kunyereka ibidakwiriye, nyakuye mu izina rya Yesu w'i Nazareti. Aka kanya Kristo mwiza ntandukanye n'abantu Imana ya Satani yamuje nabo, abana abadayimoni banzaniye mu buzima ndababashubije, abo barozi banzaniye mu buzima ndababashubije. Imigambi ya Satani yaramfitiye yo kumuzana abantu babi gusa, mu izina rya Yesu ndayirogoye, katika jina na Yesu ndayirogoye, ndihuzana abantu beza. Umugambi w'Imana ku buzima bwanjye ni wo kumuzana abantu bafite ubumana, bafite ubupfura, bafite ubugwaneza, bafite urukundo, abantu twuzuzana, abantu twubahana, abantu dufatana urutoki tukagendana, tukagerana ku nsinzi y'ubuzima bwacu, abantu bishimira insinzi y'ubuzima bwanjye, abantu bashyigikira indoto zanjye. Mu izina rya Yesu w'i Nazareti.